umuntu wabaye mari positions uri muri position itariye. Iyo yishe ibintu duhita tumuza no kuba adakijijwe, ntaho bihuriye. Yarayobye, akeneye kugira ngo ajye muri position ye gusa, ntabwo ari umupagani. Brother Pascal yaravuze ngo niba ushaka kumenya true nature y'umuntu, kamere cyangwa umuntu wari, nushaka kumumenya umuhereza amafaranga n'icyubahiro, nibwo uzamumenya. Naho mbere yaho ntabwo uramumenya, ntawuzi. Nutekereza rero iki kintu cyitwa stewardship, kuba igisonga, ugishyire muri no context, kuko turi mu bwami bw'ijuru bufite umwami, kandi uyu mwami afite ubuzima bwacu bwose mu biganza byacu. Ashobora kuvuga ngo baho, akavuga ngo pfa. Ashobora kuvuga ngo kira, akavuga ngo kena. Ashobora kuvuga ngo menya cyangwa uhishwe. Byose biri mu biganza bye. Ku burinzi y'Uwiteka hari amategeko agenga nyirinzu cyangwa nyirinzu yashyizeho. Rimwe gusa iyo rivuyeho, inzu itangira kurotening, itangira kugira ubusazi, itangira kugira ibibazo. Hani iyi nzu uramutse nturebe ukuntu ikomeye, urangije unyuzije makenge kuri, ntabwo isenyuka, ariko uri hanze ashobora kubona ibiri mu imbere, sibyo? Ibyo biravuga ngo rero intambwe yo kongera kugaruka ni kimwe mu bimenyetso byo kubwira ngo Mana turaha hantu, hari icyo twahabonye, ongera uduteze indi ntambwe. Mukomeze kubera ko isi ni gatebe gatoki. Haleluya. Iyo niyo reality, kandi nta hantu tuzayihungira. Ndabasuje cyane mu izina rya Yesu. Kandi hari hashize igihe abamo hano tutabonana. Hari abantu bamwe ndeba nkabibuka, nkibuka ibintu byinshi nabonye kuri gahunda hariho Bible quiz. Rwose Bible quiz, Bible challenge, icyo ni ikintu nkunda cyane. Warakoze Daniel. Hari abantu bamenya uko babajijwe. Buriya hano mu ishuri badashyizeho igihe cy'ibizamini, wareba mwasohoka uko mwaje. Ibizamini rero n'Imana igira igihe cyo kudutegurira ibizamini, ikabiducishamo kugira ngo tutibagirwa ibyo twaciyemo. Haleluya. Bababwiye rero nsigaye ndwana n'ikintu kimwe cyitwa personal introduction cyangwa kwivuga. Mana yo mu ijuru, kera iyo umuntu yabaga kirwana no ufite akantu kamwe ari uri kugira, hari igihe nyine wumvaga ari ngombwa, ariko experience ugenda ugirana n'Imana rimwe na rimwe ukumva harya ubundi byongera ikibigabanya iki, kugiye kuvuga Yesu ibindi bimaze iki, biri bwongereho iki. Ariko for the sake, kubera abakaminuza nyine, abakaminuza bo buri gihe baba bafite imigenzo n'imifatangwe bifata nta mwabyumvise ndi pastori wa paruwasi ya Kanyinya, ariko nkuriye umuryango Goodward Partnerships ku rwego rwa Afurika ukorera mu bihugu 17. Rero ndashima Imana ko ndi umugabo, mfite abana 4. Hari bamwe bo mu nda n'abandi batarabo mu nda. Abo bose aho bari bahaguruka bakabasuhuza, aho bari abantu bazi ko ari abo mu rugo rwanjye, baba bo mu nda n'abatarabo mu nda.
bari yabonagiye kuri radiyo nsanga bamaze kwitegura, ntabwo nzi uko bagambanye na perezida hano ngo niwe wabatumiye. Madamu wanjye yabasuhuje, arimo arabwiriza irebero hejuru muri English service, ntabwo twazanye, iyo niyo mpamvu, ariko yagombaga kubana natwe. Imana ishimwe cyane. Reka rero twihute kugira ngo tuganire ibyo dukwiriye kuganiraho mu gihe numva kigereranije, kuko ngiye gukoresha metode iri educative. Ubwo rero uwazanye akantu ko kwandikaho fine, utakazanye nabyo ntabyo wafata mu mutwe, byose birashoboka. Imana ishimwe cyane. Ijambo rero mwateguye ndisomye nararirebye, ni kimwe mu bintu biremereye muri Bibiliya. Stewardship, kuba igisonga. Ariko buriya ibyo abantu batari bamenya nuko ntabwo bigarukira ku kuba igisonga gusa. Hari ukuntu abantu babyumvise babikuye muri context ya kiriya gihe, kuko umuntu witwa steward, igisonga, reka dukoreshe iri jambo, ni umuntu icyambere master, umukoresha we yabaga afiteho uburenganzira bwose. Itandukaniro rye n'umuntu witwa uwo twita umucakara cyangwa imbata, nuko igisonga cyabaga gifite umudendezo gusa. Cyashoboraga kuvuga ngo iki gihe ndagiye, ariko hari igihe umuntu yashoboraga kuba ari imbata hanyuma akaba graduated bitewe nuko yakoze akazi ke neza, bakamugraduatinga bakavuga ngo ntabwo kiri imbata, ahubwo uyu munsi ubaye umugaragu. Kandi twibuke ko iri ni ijambo rya cyami, ntabwo ari ijambo risanzwe, ni ijambo rya cyami. Ubundi mu gihugu, mu bihugu biyoborwa n'abami, umuntu wese aba ari uw'umwami, n'ibintu byose aba ari iby'umwami. Umwami ashobora kukwica cyangwa akagukiza, ni ukuvuga ngo aba afite ubuzima bwawe mu biganza bye. Nutekereza rero iki kintu cyitwa stewardship, kuba igisonga, ugishyire muri no context, kuko turi mu bwami bw'ijuru bufite umwami, kandi uyu mwami afite ubuzima bwacu bwose mu biganza byacu. Ashobora kuvuga ngo baho, akavuga ngo pfa. Ashobora kuvuga ngo kira, akavuga ngo kena. Ashobora kuvuga ngo menya cyangwa uhishwe. Byose biri mu biganza bye. Nigeze, ntabwo nibuka niba ari hano nabivuze, mbabwira origine y'ijambo mathematike. Arya nabivuze hano, mathematike, method, disciple, ni ijambo rituruka ku ntumwa za Yesu. Method, mathematike niyo origine. Uyu munsi rero hano harimo abantu benshi hari babe economiste, ariko iri jambo steward cyangwa igisonga ni ijambo ry'ikigereki rivuga oikonomos. Oikonomos ubundi niryo ribyara ijambo ryitwa economy mukoresha. Economy rituruka kuri stewardship. Ni amagambo abiri, oikos inzu, nomos rule cyangwa law, itegeko. Itegeko rigenga inzu runaka. Impamvu ibi binari byo ntangiriyeho nukubereki, nuko ngewe nawe turi inzu y'Uwiteka. Bibiliya iri clear. Yesu yaravuze ngo umuntu nankunda yarangiza agakurikiza amategeko yanjye, ngo nge na Data tuzaza tumujyemo tumugire ubuturo, tuzatura muri we.
uri inzu y'Uwiteka rero. Hanyuma rero kuba uri inzu y'Uwiteka, hari amategeko agenga nyirinzu cyangwa nyirinzu yashyizeho. Rimwe gusa iyo rivuyeho, inzu itangira kuroteninga, itangira kugira ubusazi, itangira kugira ibibazo. Hano iyi nzu uramutse nturebe ukuntu ikomeye, urangije unyuzije makenge kuri, ntabwo isenyuka, ariko uri hanze ashobora kubona ibiri mu imbere, sibyo? Ibyo biravuga ngo rero, niba umuntu yiyemeje kuba koko cya gikoresho cyangwa wa mugaragu cyangwa wa mwekonomiste, ugomba gucunga ibintu biri muri iyo nzu. Biravuga ngo ugomba gukurikiza itegeko one by one, udakuyeho na rimwe. Iryo wishe ukemera ngo iri naryishe, none nkeneye ubufasha, nkenewe gusanwa. Ariko ikibazo ni kimwe, nuko ntabwo ushobora kwica itegeko utazi. Niyo mpamvu ikintu cya mbere nyirinzu yifuza kugisonga gikwiriye, number 1, ni ugusobanukirwa neza boss cyangwa master icyo akwifuzaho. Ni iki nyirinzu akwifuzaho? Ariko mbere y'uko ugera mu cyo akwifuzaho, ugomba gusobanukirwa uwo ari we. Buriya zimwe mu ngorane tugira, dufite abantu benshi bazi ko bazi Imana n'ibyayo, ariko badafite n'akantu na gato uko bazi Imana bitandukanye n'ikiri cyo. Uyu munsi hari inyigisho nyinshi zirimo ziratambuka. Daniel turi buhurire ku kintu kimwe, aba muri West Africa dukunda rimwe na rimwe kunyurana, ari muri Mali, ndi muri za Burkina Faso nahe, biriya bihugu azi imico yaho. Ijambo ryose ushobora kubwiriza, ariko ntihakoreke ikintu kiri special kigitangaza, nibwo buzima. Hatabaye ikintu kiri special, abantu bakiza, abantu bagize ute, iryo jambo riba ryapfuye, riba ritavuye ku Mana. Byabanje kungora, nkaba nzi ko nahaye abantu package, noneho najya kwicara bakangarura, ati ngwino usengera abantu bakeneye, bakeneye ukuboko k'umukozi w'Imana. Ntekarabaye noneho ukuboko k'umukozi w'Imana se gukora iki? Intwaro iruta izindi Imana yaduhaye idukiza, nuko yavuze n'ijambo ryayo. Umuntu wamaze kujugunya iki kintu, niyo mpamvu yiruka muri bya bindi byo hirya bishobora kumukiza hirya y'ijambo ry'Imana. N'ikindi kintu gisetsa nuko uyu munsi, reka mvuge muri ibyo bihugu na hano birahari, ndabizi muri uru Rwanda n'ahandi hantu, ijambo ry'Imana twararifashe turishyira mu kabogisi, kuko kuba umuntu ameze neza mu Mana, ari umukozi w'Imana, nuko agomba kuba afite imodoka nziza, nuko agomba kuba afite akazi keza, nuko agomba kuba ameze n'atishaka bisuriya muntu Imana yaramwumvise. Ariko Yesu ni igitangaza, yatanze umugani w'abantu babiri, uwitwa Nyamutunzi na Lazaro, bombi urimo urabyumva. Arangije akora iki? Ashima Lazaro. Hariho na Nyamutunzi ufite ibintu byose, Lazaro atungwa n'ubuvungukira bwo munsi y'ameza ye. Murabyumva? Ariko nanone Bibiliya ikatubwira ba Aburahamu bari bafite amafaranga, niko umuntu yavuga, kuko ubutunzi bari bafite uyu munsi twabubara mu mafaranga. Ntabwo kiriya gihe twavuga ngo ni ibiceri, ariko ubutunzi bari bafite, bari abatunzi b'ibihanga. Imana irabashima. Bivuga ngo Imana ishobora gushima umukene
n'umukire bose ikababona mu kigero cy'abantu ishima. So ikigero cy'uko umuntu yasobanukiwe Imana si ingano y'ibyo atunze, si n'uko ameze, si n'aho avuka, nta n'aho bihuriye. Kubera ko iyo umuntu ageze muri Yesu twese ngo tubike icyaremwe gishya, duhabwa indi identity. Paulo yaravuze ngo ntabwo tuba tukibarirwa ku masekuruza yacu. Ibaze bakwitiriye ahandi uvuka. Ibaze bakoresha hari ijambo maze gukizwa nangaga, ariko nyine menya ko ari igikomere ngomeza kurwana naryo. Nangaga umuntu umbwira ati ja aturasa na so kabisa. Nsa na papa ngewe. Nahitaga nzana ibintu byose byo mu rugo n'amateka, ndashaka gusa n'undi, sinkeneye gusa na papa, nta nubwo nkeneye gukora nk'ibyo yakoze. Imana ishimwe cyane ko mu gusobanukirwa Imana twireba mu ndorerwamo nyayo. Haleluya. Twireba mu ndorerwamo nyayo. Ntabwo bukikanga ngo ariko ngo abantu bazanshima bamenye kubera ko mfite tayito, kuko tayito ziragenda. Reka mbabwire, sha rwose niba hari n'akazi ufite karemereye, inama nakubwira uyu munsi, to aba bantu bato bano bari hano, bano bakiri bato, mubinvestingemo, kuko ejo bundi igihe uzaba ucumbagira nibo bazaba bazamuka. Imana byose yabigize gatebe gatoki kugira ngo ubuzima bwacu bwose tuyishingikirizeho. Ibi rero igihe cyose nakomeje kugenda mbisobanukirwa, byagiye bimfasha kumva ibintu byose byoroshye biraho. Kugenda kugira ngo manze mvuge ngo nduyu nibi bisigaye bingora, nkarwana nabyo, nkagira zubundi harya ubwo bigiye gukemura iki? Igihe cyose uzaba ukirwana no kubanza kwitubura cyane kugira ngo abantu bamenye kuri igitangaza, uzamenye ngo byose byamaze kugupfana, wamaze kujugunya icyerekezo. Mu yandi magambo, n'Imana ntuyizi, kubera ko agaciro kawe karenze ibyo ufite n'ibyo wahawe hano. Haleluya. Agaciro kawe, ibi bintu reka mbisubiremo, agaciro kawe karenze ibyo ufite n'ibyo wahawe hano, biriya ni bito. Agaciro kawe kangana n'umunsi uzaba wicaye mu ijuru, Yesu ngo akaririmba, murimo murabyumva, hanyuma ngo Imana nayo igahaguruka ati bitewe n'ukuntu wowe mubona n'uburiwe kuri njyewe, nanjye ngiye kukuririmbira. Ngo tuzaririmba indirimbo ya Mose, iyo umwana w'intama, hanyuma ngo Imana nayo ituririmbire. Kuririmbirwa n'Imana. Imana mu yandi magambo irimo nayo warayisingije cyane, igeze igihe nacyo cyo kukwirata, kwiratwa n'Imana. Ufite agaciro rero karenze ibyo wibeshya hano ku isi, wibitakazaho umwanya. Reka nyarutse, gusobanukirwa Imana, dusobanukirwa ibintu bitatu by'ingenzi. Icya mbere, dusobanukirwa ijambo ryayo, nicyo maze kuvuga. Icya kabiri, dusobanukirwa ubushake bwayo. Bano b'Imana, iri jambo ubushake bw'Imana, ubushake bw'Imana riri mu magambo akomerera umugenzi wese. Inshuro nyinshi tuba twarasetinze ibintu mu mutwe, nzabaho gutya, bizagenda gutya, ukaba ufite inzozi z'ibintu warabipanze ku murongo. Imana, wakwemerera Imana ngo ngwino muzima bwe ikagenda ibipasagura byose,
bipasagura, iki ndagikuramo, iki ndagikuramo, iki ndagikuramo. Yesu avuga igiti n'amashami, ageze ku mashami yaravuze ngo ishami ryose rineyeho ngera igihe cyo kubanza kuryanganyaho nkarikuraho, pruning, kuranduraho umwanda wose. Iki kintu kiraryana, kubera ko uyu mubiri wambaye wowe wamaze kuba imbata y'ubuzima n'imitekerereze y'icyaha no kugenda uko wishakiye. Kugira ngo Imana iguhindurire, iguhe originalite yayo, igomba gupasagura ibintu bimwe, ikabaga operasiyo. Kandi operasiyo y'Imana ikibizayo ikubaga nta kinya, nta kinya. Ay mana oya, reka ndeke kurengera hano. Ariko ubushake bw'Imana, bantu b'Imana, hano hari umuntu ushobora kuba arimo kwiga, ari kwiga, yaraje kwiga statistique cyangwa ekonomi. Imana yarateguye ko azajya guterura amatafari ahantu. Kandi icyo akaba ari Imana ibona kizakubera cyiza, kubera ko iguhaye ikirenzaho wamara abantu. Burya muracyari bazima, hari abantu benshi baba bakiri bazima kubera ko ari ntacyo bafite. Muhereze gato urabona uwo ari we. Blaise Pascal yaravuze ngo niba ushaka kumenya true nature y'umuntu, kamere cyangwa umuntu wari, nushaka kumumenya umuhereza amafaranga n'icyubahiro, nibwo uzamumenya. Naho mbere yaho ntabwo uramumenya, ntawuzi. Twagiye tubona ukabona umuntu n'umukozi w'Imana mwiza, ameze neza, ubuzima bukiri bwa bundi. Muhereza akantu, we nkuzi he, watuze we. Uyu munsi ubukire ukomeze. After all, hari abantu benshi, ndashimira abapostera sa rwose, Imana ibaha umugisha. Abantu mubampera amashyi, aba bantu bamaze gutera intambwe. Ndabona Mutesi ndibuka ansaba igihumbi mu ntuza ya mbere mukora intuza ya mbere. Icyo gihe nari umukene, ntako nari imeze. Ambwira ko bari gukora fundraising ngo yo kugura piano, aribwo bagitangira. Urimo urabyumva, icyo nari mfite cyari 1000, nari kubona ikindi n'abandi babanweri n'abandi mwese muri hano, Imana ibaha umugisha cyane. Intambwe yo kongera kugaruka ni kimwe mu bimenyetso byo kugira ngo Mana turaha hantu hari icyo twahabonye, ongera uduteze indi ntambwe. Mukomeze kubera ko isi ni gatebe gatoki. Haleluya. Iyo niyo reality. Tuvuye ku gusobanukirwa Imana, gusobanukirwa ijambo ryayo, ubushake bwayo, hanyuma ikindi muzishakira gusobanukirwa umurimo wayo, ikikora niki yakoze. Iki cyo ndakiretse kubera ko turi kwihuta, ubwo mwabyumvise. Icya kabiri ni ukwisobanukirwa muri uwo mugambi w'Imana. Reka mbabwire, niba hari ikintu kigora ngewe nawe, nuko inshuro nyinshi tubaho ubuzima bwo kwikompara n'abandi. Kubera ko kanaka yaguze imodoka imeze itya, nanjye reka ngure cyangwa murushe. Kandi reka nkubigire, wowe uri ikinege imbere y'Imana no mu Mana. Ntawe uzasa nawe, nta n'uwo uzakora nkawe. N'ikimenyimenyi, Imana itanga impano, yatanze impano nazizigira unique.
niba umuntu afite impano yo gufasha, ashobora kugira impano yo gufasha abantu bamugaye. Undi niba ufite impano yo kwigisha, ushobora kugira impano yo kwigisha. Nahoze hari abantu bigeze kuntumira ati ngwino ujye kubwiriza abana, ujye kwigisha abana bo muri nasari no muri lower primary. Ndamubwira ndapfuye we, ndapfuye. Rwose mbabarira wo kabyara we, ndabizi nyine ngomba kuvuga, ariko ntabwo nkeneye kujya guteza waraza, ngewe umwanya wanjye ndawuzi. Rwose ngeze hariya nataha abana batatu, ariko harya hano harinde hariki. Urimo urabyumva? Ngewe ndabizi ngo ndi umwarimu wo muri kaminuza, muri segonderi njyayo cyane kubera ko nicyo cyerekezo. Urimo urabyumva? N'abantu b'ubuzima busanzwe ariko bakuze mu bitekerezo, murira nabo mu buhamya n'ibindi bintu byinshi. Murimo murabyumva? Ariko uriya mwana wo muri nasari, kuko ndi methodologique, ndamubwira intambwe uriya mwana wapi na buri muntu wese rero Imana yamuhaye ahantu hari specific. Rero ugomba muri uwo murimo wo kuba igisonga, ugomba gusobanukirwa task yawe muri ubwo bwami, muri uwo murimo. Iyo utari wayisobanukirwa utera waraza, barakurura hariya ukajyayo, bakavuga ngo waje bakanaka ukajyayo, ibi byaje ukajyayo, ibi byaje ukajyayo, ukaba gatogo, warangiza ugatogosa n'abandi. Kandi abantu baba barafatiranye, baratoratoye hariya inshuro nyinshi. Usanga inshuro nyinshi ari abakoneseri b'igitangaza, kubera ko yatoratoye utuntu akagira ngo afite amakuru, kuko yavangavanze utuntu twinshi, kandi ayafite yose siyo. Muri iki gitondo ahari nimugira muze gukurikirana ikiganiro, nzindukira kuri SKFM mu gitondo ku cyumweru. Uyu munsi twari tumaze iminsi tuvuga kuri justification, gutsindishirizwa. None tumaze iminsi turi kuvuga ku kwezwa, sanctification. Tuvugamo intambwe esheshatu Imana icishamo umuntu mu kumweza. Imwe mu ya nyuma rero harimo izindi zose ni Imana izikora, hanyuma igasigaza imwe yagusigiye ngewe nawe, kubera ko izi capacity n'ubushobozi yadushizemo. Umuntu afite hano hari akantu k'ibiro 2 cyangwa munsi kimwe n'amagarama ya nyuma, cyangwa 2 n'utugarama duke kitwa ubwonko. Aka kantu ngo gafite biliyoni 86 z'amanero, kikoreye amanero biliyoni miliyari 86. Urimo murabyumva? Noneho connections aho zigenda zihurira kugira ngo zikore task ni triliyoni 100. Urimo murabyumva? Buri kanero, ako kantu kose kagatsi kagize ubwonko, gafite fonction yako. Buri ako kantu kamwe biravuga ngo wowe ufite fonction zirenga miliyari 86. Niyo mpamvu umwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo habuzeho gato. Reba ibi bintu nabisubiyemo ndabibabwira, kandi mubyumve mubigire serious. Albert Einstein mu minsi ya nyuma amaze gukora assessment yuko ubwenge bugenda butera imbere, yarasuzumye ngo asanga umuntu ngewe nawe, abahanga bose babayeho, biriya byogajuru tubona bigenda mu kirere nayo, ngo ntabwo umuntu w'umuhanga wa mbere ku isi yari yakoresha 10% bya capacity y'ubwenge afite.
aha ubwo banza hari mbajyanye mu buhanga bundi bugize, ariko birumvikana ibyo byerekana capacity Imana yagushyizemo ngewe nawe. Ibyo bivuga ngo rero Imana ntabwo yigeze ikwibeshyaho, yarakudodadoze ishyiramo buri kintu cyose kugira ngo utazatandukira, ukora icyo yagwaye kandi ugikore perfectly. Iyo Bibiliya ivuga ngo abera baha, ntabwo iri kuvuga abantu badafite icyaha, ahubwo irimo iravuga abantu batsindishirizwa n'amaraso ya Yesu akaba bariho, hanyuma bakaba bari gukora umurimo exactly bahawe, kubera ko umurimo turimo muri Yesu niwo utweza, niwo utugira abera. Umukristo rero cyangwa umukozi w'Imana wamaze kujugunya task ye, utazi task afite mu murimo w'Imana, ntabwo ashobora kwera, ntabwo bishoboka. Uzi impamvu? Baravuga ngo ababyina, nuri umubyinnyi ukajya kubyina, wahamiriza ugatera imigeri. Abavuga butumwa ukaba wirukanse, kandi umuntu umeze gutyo iyo umwimya gatuti intambara ziravuka. Hariya ni muri protokole, hari abantu baba bafite kabisa protokole y'igitangaza pe, winjira wamureba byenyine ukareba nuko agize nuko ashasha. Umva uruwera kabisa, uruwera muri protokole yawe, urabyumva? Wakwinjira ari iyo ugiyemo atari w'Imana yagushize bigenda gute? Umuntu araza ugahita ukurura n'amakoti n'amakarovati ugakurura wirukanza, ari ababizi bazi uko babajyana neza, wamuntu ukabasha uyu muntu arera kabisa. Reka nyarutse kugira ngo wisobanukirwe bigusaba igihe kinini cya training, kwitoza. Hano hari umuntu, reka mvuge nk'umuntu witwa Mutesi hariya, undi navuga n'indera. Ndimo ndashaka abantu natangaho urugero banzi kera, banza harimo na John ubwo na Primitive n'abandi. Abantu kera ngewe banzi nk'umunyamasengesho gusa. Muri icyo gihe nge nari nzi ko ibintu ngewe byanjye ari ugusenga, banambwira n'ibyo kubwiriza ubutumwa ngatinya nkiruka. Bajyaga kumbwira ngo jya kuvuga ijambo ry'Imana, ngatangira kujya mu masengesho. Bamamagare kuvuga ijambo ry'Imana, ngatangira gusengesha, kandi nkagusengesha shaho isaha amasaha abiri narabivangaga se. Bamamagaye kuvuga ijambo ry'Imana, nkiza abantu muri gahunda batigeze bamamagarira. Ariko kandi nkibagirwa ko na kera no mu Gisilamu nari nshoboye ibintu byo kubwiriza na za debate, ariko nabishyize ku ruhande. Ngeze muri Yesu ngira ngo buriya biryohera mu gusenga gusa. Ariko uko nagiye nkomeza kugira training, uko nsoma ijambo ry'Imana rindyohera, uye ngatangira gusangira n'umuntu tukaganira amagambo abiri, umuntu yarangiza akambwira ariko ati biriya bintu wambwiye biraryoshye, burya nshobora kuvuga ijambo ry'Imana. Ntangira gukora umwitozo wo gusoma Bibiliya, nkasoma Bibiliya, uko ngenda nyisoma ibindyoheye nkumva ntabwo naceceka, nisanga kumbe ndi n'umuvuga butumwa. Uko ngiye kwiga nisanga nabaye n'umwigisha. Hari umuntu mu bihe byahise nigeze kubwira nti reka nkubwire my friend, utakaje umwanya wowe uri kundwanya wavunika. Uzi impamvu wavunika? Ndi muri pozisiyo yanjye, ngewe ndiyizi. Unsanze mu mpano yanjye wakubitika kuko uba wayobye. Haleluya. Ngewe ndi evangelist, ndi umwigisha. Ibindi nazo ndambwira ni ngereka nkubwire unkize mu bintu bya administration, warira wavuga atariko ye uyu muntu arakijijwe yigeze yakira Yesu. Buriya zimwe mu ngorane tugira nuko
umuntu wabaye mari positions uri muri position itariye, iyo yishe ibintu duhita tumuza no kuba adakijijwe, ntaho bihuriye, yarayobye, akeneye kugira ngo ajye muri position ye gusa, ntabwo ari umupagani. Rero ntuzafate umuntu wananiwe ikintu runaka kubera ko rimwe na rimwe hari igihe nyine niho wamushyize cyangwa nawe yishyizemo kubera ko atari yisobanukirwa, ntabwo aragira ya training. Fata igihe cya training, nurangiza wongereho discipline, wongereho hard work. Ibi bintu bitatu nkubwire ngo iki, abami n'abatware n'ibihangange bazaza bagushake. Kumenya destination yawe, icyerekezo urimo ukoreramo, ubwo iyi reka nyireke kuko turi kuvuga time, harimo no kumenya igihe cyawe igihe ukoreramo. Imana ishimwe cyane. Iri jambo ryo ngiye kurivugaho, nubwo hari utuntu tumwe nashyizeho, utuntu two kudusurinya kugira ngo abe ari byo nibandaho cyane. Ubwo ariko iyo time, buriya ibintu byose Imana yaduhaye yabiduhereye mu gihe. Iyo wibeshye mu gihe ugakorera mu gihe cy'abandi urangiriza. Iyo umuntu ageze igihe cyo gukura, ni igihe cyo kujya ku ruhande. Reba nawe uzanye umusaza w'imyaka 70 ukamushyira hano muri worship team, barasimbuka bakubita hariya, rebwa bamwe baramuhitana. Gutera intambwe amaguru aba yaratangiye kuremera, urimo urabyumva, nta wapi biranga, urimo urabyumva. Icyo gihe ugeze igihe cyo kujya nko muri za korali zituje nyine murimo murabyumva. Ariko umuntu kubera ko nyine hadutse ikigare, ibintu bigezeho ni ibyo gusimbuka cyane, ukabona umusaza w'imyaka 70. By the way, hari ikintu cyatubayeho muri Burkina Faso. Urabizi imibyinire yabo, ewana barawukata se, ngo murawukata yupupupupu, nabonye byageze aho ngira ngo turi mu kabari, akaba ibyo barawukata. None mbona umusaza nawe yagiyemo, ariko ukataragize, sinzi ukuntu niba ari nk'akantu k'agasereri kamufashe no hasi ngo pa. Ibyari igiterane tubanza kumujyana kwa muganga kuko yari umupastori. Kutamenya igihe cyawe birangiriza. Iyo wamenye task, urimo urabyumva, iyo wamenye task, wisobanukiwe, wamenye n'uyiguhereza, ugomba kumenya igihe ugomba gukoreramo. Niyo mpamvu rero hano muri iki cyanditswe twumvise, Yesu yahise ahindukirana wa mugaragu. In fact arimo aravuga abagaragu babiri, hari umwe mubi n'undi mwiza. Murabyumva? Arangiza ababwire ngo muhore mwiteguye igihe. Principle of time. Reka nyusimbuke, reka nkomeze we, reka nje ku cyanyuma. Mbega icyanyuma, kumenya aho ukura ubushobozi, knowing your resource. Kumenya aho ukura ubushobozi bugufasha muri wa murimo w'ubugaragu. Imana yaduhaye ahantu, icyambere yaduhaye ubwenge. Niyo mpamvu avuga wa mugaragu yaravuze ngo ninde mugaragu wiki ukiranuka w'umunyabwenge. Ibi bintu bibiri kugira ngo ube wuzuye bigomba kujyana, gukiranuka n'ubwenge. Ibyo biravuga ngo hari ubwenge butarimo gukiranuka, turabuzi, bwitwa ubucakura, yego. Hanyuma hakaba no gukiranuka kutari mu bwenge. Ibyo byo tubyita iki? Tubyita ubujiji. Abantu banjye bararimbutse
kubera ubujiji, ni ignorance. Aha, icya kabiri hano muri resource Imana yaguha ubwenge. Icya kabiri ni impano, nabivuze. Icya gatatu ni abantu. Imana buri gihe izakoresha abantu. Nutegereza ngo Imana izava mu ijuru iguhereze, ntibishoboka. Niyo mpamvu ugomba kubana n'abantu mu buryo bushoboka. Minimum, reka tureke kuvuga maximum, kuko ibyo ari relation y'Imana mu ijuru n'abamarayika n'ibizima. Ariko minimum, ugomba kugerageza uburyo ubana n'abantu mu buryo bw'amahoro bushoboka, kubera ko nibo resource yawe. Nukenera amafaranga nibo bazayaguha, sibyo se? Hari umuntu ejo bundi wavuze ikintu numva nago nkemeranijwe nawe, ndwana nacyo, ndavuga ni ubuhamya bwawe sindi bubihakane, ariko ngo umunsi umwe ngo yagiye mu butayu, ngo ari gusenga, ngo arasenga, ngo ariyiriza, ngo ari gusenga, ngo agiye kubona, ngo sinzi ukuntu, ngo yirambitse, ngo agiye kubona, ngo abona igipfunyika cy'amafaranga kirambitse iruhande rwe. Ndasha ubwo buhamya kabisa, ntago ngiye nakwemera ko ubutanga mu rusengero iwanjye. Gutegereza ko abantu ngo baryame basenge, igipfunyika kizaza kizariya cy'amafaranga. Ibyo bintu Imana ntibikora. Imana ntibikora. Hari abantu yereza ubushobozi bakabuguha. Hanyuma ibintu icyanyuma, icyanyuma ni ukumenya aho ukorera. Your field of work, your field. Ahantu Imana yaguhaye gukorera, rimwe na rimwe twarahitiranije. Tuzi ko gukorera Imana ari ukuza hano ukaza mu rusengero ukabwiriza, ariko mwe mwaba fonctionnaire, niba hari abantu babavuga butumwa bibitangaza kurusha natwe abapastori hano, nimwe. Reba umuntu ukora muri banka, wakira abantu bangana bate ku munsi? Kera nigeze arantu nigeze gukora, nkora amakosa, ndi gukora mu mafaranga, none umuntu araza kurigisha aho nakoreraga, hanyuma ndeba icyo gifurumba cy'amafaranga, ni ariko shaka, ariko ko uyu muntu ntangira gushaka kumubwira Yesu, ya mafaranga yashyizeho Yesu, kandi yari umusira. Ahita ajya kureba manager, aramubwira ati rero uyu muntu ntabwo hano ari mu rusengero. yayobye umuhamagaro. Nashaka ndajya ibyo by'iyoboka Mana, twe hano turi mu mafaranga. Urimo urabyumva? Noneho rero ibaze wowe, reba abo bakozi ufite imbere yawe bangana bate. Uri manager ahantu ufite abakozi 50, 20, abo bose nta n'umwe ushobora kuvuga ngo boss wacu arakijijwe. Urimo urumva icyo kintu? Nta muntu urumva uvuga n'akantu ka Yesu nakamwe. Ugerageza nyine kubaho wigira kuriya kugira ngo batagira nyine uko babona. Ariko reka nkubwire, niba hari ikintu kinezeza, ni ukugira abakozi bakaba bazi uwuriwe, baba bazi limite bafite kuri wowe. Dore conclusion rero kwimeze. Kuba umugaragu, Primitive yakoresheje ijambo kuba manager. Urimo urabyumva? Ariko buriya manager amanaginga iby'abandi, ntago ari ibye. Urabyumva? Kandi manager ikosa ryose akozwe ahombye ibintu bibiri. Urimo urabyumva? Arihombya n'abamukomokaho, yarangiza agahombya na organization. Dufite rero abantu bahombeje organization yabo yitwa ijuru. Ijuru ryakoze investment, shareka nkubwire, kugira ngo ugere aho ugeze. Imana yakoze investment udashobora kubara. Investment yitwa amaraso. Umuntu akitanga agapfa, Imana yarangiza buri munsi kihangana. Wasambanye, wije, bya bindi byose, ukagera buri munsi Imana ikavuga ngo ndakwihangane kubera ko hari icyo ndi kukureba. Kuko Imana iturebera hirya y'intege nke zacu z'uyu munsi.
ibireba hari imbere, ibireba ngo uyu muntu n'icyo ari gucamo ni experience. Ndimo mbwira abantu ibijyanye no kwezwa, nabwiraga ngo kugwa mu cyaha cyangwa gukora icyaha ntabwo ari ryo herezo, ahubwo urimo urabona experience y'uburyo ubutaha icyaha nikiza uzamenya inzira ucamo kugira ngo ugikwepe. Ntabwo aba ari ryo herezo rero. Mwibuke ko rero mutazahombya organization yanyu, namwe mutazihombya kubera ko hari ibihembo. Mwami Imana yacu ishyirwe hejuru, kandi ijambo ryawe rikomeze rigira imbaraga muri twe. Amaraso yawe akomeza twezeho imitekerereze yose ituma ubugaragu bwawe butatugaragaraho. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Yesu abaho umugisha.